Reka twari twamaze gatoya ndabona amasaba duhaye kwamaza ageze tugarukane noneho n'isanganyamatsiko yacu ku kanya dufite umutumirwa muri Canada ndashaka kutuyigarukaho neza turayigarukaho nta kibazo reka dutumike tugaruke mu kanya Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe kumuguno wayo niba handitseho KFL magodoro dodoma Chers parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kwiye mwana wawe ari uburezi. Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery. Aho hose mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisteme y'uburezi y'Ubufaransa. N'ubirigi aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Rujeza kuri Sopetra duje mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni Rwanda neza rwa station ya engine kubindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 869 32 45. Kuko duhora twifuza kugendana n'ibigezweho Sayona Rwanda ibafite ibikoresho byiza kandi ku giciro cyiza birimo television frigo radio cookers ndetse n'ibindi byinshi batanga garanti ndetse bakagufasha gusuzuma no gusana ibyangiritse bakabikugereza mu rugi wawe mu gihe waba utuye Kigali ibi byose babigukorera ku buntu mu gihe waba wifuza kurangura cyangwa kubigura mu byiciro nabyo birakorwa Sayona Rwanda your dreams made real Nibyo koko inzobere zabivuze neza guhura mu gasabana muhuje ibiganiro nta kiza nkabyo hitamo neza rero musabane mwisomera inzoga zikorwa n'uruganda Advent Group Limited Turi ko twakuzaniye likeri zirimo moko atandukanye harimo nka Grand Desir izwi nko musaza wicaye Swagga Whisky ndetse na Mambo Gin Hitamo neza rero winywere likeri zacu jujuje ubuziranenge kuko twahawe ikirango cya S-Maka Abifuza kuduhagararira ndetse n'abifuza kurangura wakwifashisha nimero ziri kuri ekra yawe Ese waba ushaka kujya kwiga muri Amerika, mu Bwongereza, muri Canada, muri Australia cyangwa Iburayi? Waba se waramaze kubona ibaruwa ikwemerera kujya kwiga admission ariko ukaba ukeneye ubufasha bwo kubona visa? UNISAF Rwanda nicyo gisubizo. Iragutumiye kuwa gatatu ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka 2024 muri Riviera High School Kabuga guhera saa 3 za mu gitondo kugera saa 8 z'amanywa. Ngwino uhure n'abahagarariye kaminuza mpuzamahanga za mbere zirenga 20 zirimo Aston University n'izindi nyinshi uzagira kandi n'amahirwe yo kuganira ku mahitamo kwe gukora ku masomo ushaka kwiga ibikenewe kugira ngo ujye kwiga muri kaminuza zitandukanye ndetse n'ubufasha bwo kubona ishuri na visa ikindi kandi no kwizi serivisi zose muri UNISAF Rwanda tuzitanga ku buntu yaba abanyeshuri ndetse n'ababyeyi mwese muratumiwe ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0785 36 83 92 UNISAF master your own destiny Mwiriwe papa Mwishije kuri televiziyo bavuga kuzigama kw'amashuri byitwa umurage w'amashuri Ese papa nanjye baranzigamiye Iho muri rero rwose ibyo narabisoje Sinumvise ufite inzozi zo kuzaba umuganga Yego papa ndashaka kuzaba umuganga Eh koko none se papa manzi Kuba ndi mushiki wawe ukamisha ayo makuru bimeze bite ibyo wavuganaga n'umuhungu wawe Imanzi ngo bweze gano n'ubwishingizi bw'amashuri butangwa na Prime Life Insurance
Wewe warubizira? Yego nari mbizi. Eh, nanjye ndumva none mwabishyiramo. No? Biroroshye cyane. Ubwishingizi ubufatira kuri telefone yawe. Fata telefone ukana kanyenyeri 77 urwego ugahitamo umubare 4 umurage w'amashuri ugakurikiza amabwiriza. Very simple. Numva byorokeza.